أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بالإحسان إلى يوم الدين وبعد. إن أصدق حديث كتاب الله وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشار أمور مهدثاتها، وقل مهدثات بدعة، وقل بدعة ضلالة، وكل الضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل. قال سبحانه وتعالى في محكمه تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتون إلا وأنتم مسلمون. وقال صلى الله عليه وسلم: أكثر ما يدخل الناس الجنة اتقوا الله وحسن خالق. هشيمي كان دي هسينجزوي الله سبحانه وتعالى الله ويوارمي مي ندمو أمشيريه أمهاكوسوبا نكيروا. Ndahamya ntashidikanya ko nta yindi mana ibaho mukuri kwiye gusengwa uretse Imana imwe rukumbi. Nkanemeza ko Muhammad mwene Abdullah ari intumwa y'Imana akaba n'umugaragu wayo. Mana hundagaza kuri iyo ntumwa amahoro n'imigisha. Nabiwe n'abasangirangendo be n'abazakurikira iby'iyo ntumwa kuzageza ku munsi w'imeruka. Turasaba Allah yuko kuri uwo munsi yazadushyira muri ba bandi b'abanyacyubahiro turi kumwe n'intumwa yacu Muhammad. اللهم آمين. إن أصدق حديث كتاب الله نقوم بيكوري أما جامبو ميزا أما جامبو يكوري نابوني كمو جتابوكي الله سبحانه وتعالى الله سبحانه وتعالى رويش مانجي رجيرتي ذلك الكتاب لا ريب فيه إيشوني جتابوكي تجيرا ما شمنا هدى للناس كيوبورا هدى للمتقين kiyobora ba bandi batinya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni ukuvuga ngo iki gitabo iyo ubona ukigifiteho impaka ubutaraba muri ba bandi batinya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa khayru hadi hadi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ni inzira nziza ukuyoboka kwiza ni ukwazanywe n'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Allah aravuga muri Qur'an aramubwira ati: اليوم أكملت لكم دينكم ويومونسي إديني توابهاي توابزانية ترايو جوجي وأتممت عليكم نعمتي نينمزا شتوزي وهندقا جهو ورضيت لكم إسلام دينا كان دينو إسلام توواجري دينيان. خير هدي إنزيرانزيزا نيازان ونينو من إيمان محمد صلى الله عليه وسلم. وشار أمور مهدثاتها nta n'ikintu kibi kibaho mu dini bavandimwe nk'igihimbano. Wa kul muhdathati bid'a, n'igihimbano aho kiva hose kikagera n'inyongera mu Islam. Wa kul bid'atun dhalala, n'inyongera n'ubuyobe. Wa kul dhalalatu finnar, n'ubuyobe n'ahandi buganisha uretse mu muriro. Intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam hadithi yakiriwe na nyina w'abemera mana Aisha iragira iti: man ahdatha fi amrina hadha ma laysa fahuwa radd, wa undi uzazana ibintu mu Islam Allah intumwa y'Imana itasize Allah taduhaye fahuwa radd, bizamugarukira. Bavani wa Islam, ndabagira inama nanjye ntisize yuko twarushaho gutinya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah aragira ati muri surati al-Baqara: ya ayyuhalladhina amanu, Allah arabwira abemera mana uzi ko atari umwemera mana ahita yikura muri iyi aya: taqullaha, mutinye Imana subhanahu wa ta'ala. Ugutinye Imana Allah subhanahu wa ta'ala si ugutinye Imana nk'uko dutinye ingwe cyangwa tugatinya ikindi kintu icyo ari cyo cyose. La, ugutinya Allah subhanahu wa ta'ala ni ugukora ibyo Allah yagutegetse ukareka ibyo Allah yakubujije. Allah aragira ati: taqullaha, nimutinye Imana haqqa tuqatihi,
ukuri kwa gutinya imana Allah subhanahu wa ta'ala sukuba mudhabdhab nugutinya imana wamara gutinya imana ugashikama ugatinya ugakomera muri kwa gutinya Allah subhanahu haqqan ukuri kwa gutinya imana Allah agasoza aya atugira inama wala tamutuna ila wa antum muslimun ngo muramenye muramenye nimuzave kwisi mutaraba abayislam nimuzave kwisi mutaratungana hadha huwa murad ya ayuha alladhina amanu yemwe abemeye imana abemera mana barabwiwe Allah arabibukije intumwa imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam naika tugira inama ikatubwira iti ikizinjiza abantu benshi mwijuru babyigana ataku wallah nugutinya Allah subhanahu wa ta'ala no kugira imico myiza imico myiza bavandimwe yamaze kuba umugani imico myiza bavandimwe yamaze guharirwa agaco k'abantu runaka abandi nta mico myiza bagira abandi barabona ko ntacyo bikimaze ibi bintu bibiri atakuwa no kugira imico myiza nibyo bizinjiza abantu benshi mu ijuru ukore ibada zose ushaka nta mico myiza ufite umenye ko wallahi ufite ikibazo gikomeye ukore ibyo ushaka byose na udatinya Allah mu byukuri umenye ko ijuru ryawe riri kure cyane Allah subhanahu wa ta'ala aragira ati ya ayyuhalladhina amanu Allah komeza kubwira bemera mana ntago abwira abantu basanzwe nabemera mana ya ayyuhalladhina amanu yemwe bemeye imana kutiba alaykum siyam mwategetswe gusiba kama kutiba alal ladhina min qablikum nkuko ababa banjirije nabo bategetswe gusiba la'alakum tattakun birashoboka la'alla ahari mwabasha gutinya imana Allah subhanahu wa ta'ala kugira ngo mutinye Allah subhanahu wa ta'ala niyo mpamvu Allah subhanahu wa ta'ala yabategetse gusiba Allah komeza agira ati shahru ramadhan uku kwezi kwa ramadhani twebwe turimo bavandimwe baislamu alladhi unzila fihi alquran nukwezi Allah yamanuyemo Qur'an hudalin nas kugira ngo iyi Qur'an ibashe kuyobora abantu hudalin nas kugira ngo abantu babashe kubona hidaya nuko Allah subhanahu wa ta'ala yakoze mu mpamvu Allah yashizeho harimo niyi Qur'an Allah komeza agira ati uzagira amahirwe akaboneka muri kuno kwezi kwa Ramadhan ukamusanga ari muzima azasibe kuno kwezi kwa Ramadhan azitegure uku kwezi agushakemo ibyiza kubera ko baislamu intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam iravuga iti rahima anf afite igihombo afite akaga wa undi Ramadhani izasanga uko Ramadhani ya musanze akabari nako Ramadhani imusiga hari abantu bavandimwe baislamu Ramadhani yaraje uko bari bameze mbere ya Ramadhani nuko bakini nako bakimeze muri Ramadhani na nyuma ya Ramadhani niko bazaba meze abanga abana banyagihombo intumwa y'Imana iravuga ati barahombye babandi Ramadhani izasanga uko yamusanze akabari nako izamusiga iyi mvugo intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayibwiye abasangira ngendo ku munsi w'ijuma nkuko nguko duhari ku ijuma intumwa y'Imana yinje mu musigiti irangije yurira mimbari intumwa y'Imana sallallahu alaihi wasallam yari ifite ingazi eshatu ntago yari podium nk'izo tubona yari ifite ingazi eshatu muri sunna niko mimbari y'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam yari imeze intumwa y'Imana yuriye ingazi ya mbere iravuga iti amin yuriye ya kabiri iravuga iti amin yuriye iya gatatu irongera iravuga iti amin arangije mtume ararira abasangira ngendo baramubaza bati ya rasulallah ese ko uriye mimbari ukavuga uti amin ukurira ukavuga amin ukongera amin urangije uraturi kurarira byagenze bite intumwa y'Imana irababwira iti Jibril yanzi yarambwira ati afite igihombo wa wundi uzaba ufite ababyeyi bagatabaruka ntacyo bafitanye nawe ikibazo cyangwa ababyeyi bakava ku isi batamwishimiye ndangije ndavuga nti amin arongera arambwira ati afite igihombo wa wundi uzumva izina Muhammad ntavuge sallallahu alayhi wa sallam ndangije ndavuga nti amin arongera arambwira ati afite igihombo wa wundi Ramadhan izasanga uko yarameze mbere ya Ramadhan akabari nako imusiga bavandimwe wa Islam
iramadhani mubona turimo turi muri season yo gukora ibyiza mutinye ikintu Allah subhanahu wa ta'ala intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam Allah yamuhaye umuntu uzakora sunna azabona thawabu zingana na faradha ubona faradha Allah kamukubira inshuro twese tutabara iyi ni chance aya na amahirwe yo kuba turi mu kwezi kwa Ramadhani iyo uku kwezi kwazaga intumwa y'Imana yahaga basangira ngendo be bushira akababwira ati laqad ja'akum shahrun mubarak ngo ukwezi kwimigisha kwabaziye bushira inkuru nziza intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam yabagifite bashasha ifite ukwishima ifite umunezero mutuma akababwira ati laqad ja'akum shahrun mubarak ukwezi kwimigisha kwabaziye الذي فتحت بها أبواب الجنة إمديانغو إجرو الله رايفونغورا إمديانغو إغافونغوكا باركا زيكازا وكوزي كوي ميجيشا أباتاسا راغا مكبابو نامو مسيكتي أكيكو ني عجاب وفاني وما إسلام تجيتو ناسويزو بغينجي نيوما تناكوري شو بغينجي بغاچو ومونا مازو مغاكا أداساري رمضاني ياجيرامو والله إنغوا غتانجيرا غساري رمضاني يارانجيرا akongera gasezera ramadhani akavuga ati ah tayari ubu ngubu nzongera kuboneka mu hindi ramadhani ubu ni ubuislamu nyabaki tuminuna bibad mwemera bimwe watakfuruna bibad mukongera mugahakana ibindi ese koko twa dufite ubwenge koko bavandimwe iyi ramadhani wagakuye gushiraho umugambi yuko iyi ramadhani ukwitangiye iguhindura ikagusiga uri umuislamu mwiza niba tudashaka guhinduka ngo tube beza bavandimwe twitegure adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala intumwa y'Imana yahaga bushira yahaga inkuru nziza abemera mani kababwira iti haje ukwezi kwimigisha ukwezi Allah subhanahu wa ta'ala afungura imiryango y'ijuru imiryango y'umuriro igafungwa bisobanuke neza gufungwa ku imiryango y'umuriro si kuvuga ko umuntu nakora maasi atawujyamo la nuko abantu bose babahugiye mu gushaka ijuru uretse babandi barindagiye illa alghafilin uretse babandi barindagiye bavani wa islam intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ikomeza igira iti man qama ramadhan umuntu uzasari qiyamul layl umuntu uzahaguruka agasenga mu kwezi kwa ramadhan agakora qiyamul layl cyangwa agasari tahajjud abantu bajye batandukanye qiyamul layl na tahajjud ni swala byiri zitandukanye qiyamul layl ni swala yariyo yose umuntu asari nyuma ya laishai tahajjud ni swala umuntu aba yaryamye agasi akicura akaza agasari Allahumma niyo aba wicaye ijoro ryose ukavuga uti reka nsari utigeze usinzira ubukoze qiyamul layl naho iyo waryamye ugasinzira ubukoze tahajjud intumwa y'Imana rero avuga iti man qama ramadhan umuntu uzahaguruka agakora qiyamul layl agasari imanan wa ihtisaba afite iman afite kwiringira Allah subhanahu wa ta'ala ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi Allah subhanahu wa ta'ala amubabarira ibyaha byahise man qama ramadhan hadisi ndiko nje kavuga man swama ramadhan umuntu uzasiba ramadhan imanan wa ihtisaba afite iman afite no kwiringira Allah subhanahu wa ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala amubabarira ibyaha byahise woni aliyoni numwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam murabi bona gute umuntu ramadhani yasanze yaragafilitse n'uyu munsi yaragafilitse ramadhani za musigana gafilitse niyo mpamvu hari mvuga y'numwa y'Imana ivuga iki Allah subhanahu wa ta'ala yageneye umuntu wese ikicaro mu ijuru n'ikicaro mu muriro babandi bo mu ijuru bazarifi cyangwa bazazungura ibyicaro bya babandi bazaba bagiye mu ijuru mu muriro bavani wa islam dusabe Allah subhanahu wa ta'ala yuko yaturinda kuzahura nuwo muriro kuko Allah aravuga ati quduha an-nasa wal hijara uwo muriro ugizwe n'amabuye n'abantu ariko iyo abantu babwiwe umuriro babifata nkaho ari ibintu bisanzwe ariko bavandimwe ba islam umuntu ufite imyaka 60
ufite imyaka 50 uribaza ko indi myaka 30 uyifite ugira imyaka 80 imyaka 100 ujuzirikana ko imyaka 50 ishize utaguriho n'indi myaka 50 iri imbere utazabuhari ese uzaburi hehe iyo ubwirwa umuriro ukabwirwa size n'izi ngizi Allah yaduhaye ukazifatamo imikino ukabona ko ari ibintu bisanzwe warangiza ukagenda ukumva na ugiye kuvuga mu bagabo la ntacyumaze igihe cyo cyose uzaba utarama utaritegurira ejo hawe hazaza alqais umunyabwenge ni wa wundi utegurira nafsi ye bima ba'da almauti ibiza mufasha nyuma yo gupfa kwa uyu munsi dufite ikibazo kwisi ikibazo cya covid 19 corona yaba ikibazo Allah nyamara ravuga ati wa ma ya'lamu junuda rabbika illahu nta muntu numusha kuba yamenye ingabo za Allah uretse Allah subhanahu wa ta'ala wenyine kubera amaasi yacu abandi barigiza kara hakajahe abandi nibashaka numwanya wo gukora ibada numwanya wo kwita ku miryango yabo Allah ravuga ati reka manze mbafunge mbashire mu nzu buri wese amanze yitekerezeho ariko bavandimwe igitangaje n'igiteye ubwoba uretse babandi ulil albab bafite ubwenge nibo batekereje muri izi lockdown zabaye ku isi nyamara izi ngizi zafashe umukire zifata umukene zifata ushoboye n'udashoboye aho ubona umukire ashaka kugenda akagenda n'amaguru kubera ko Allah yategetse ko imodoka zose zihagarara hari adhabu irenze iyi ngiyi ibi byose bavandimwe ni adhabu ariko twebwe abayisilamu tugira amahirwe yo guhura n'ukwezi kwa Ramadhani dukoremo istighfara dusabe Allah dusabire igihugu cyacu dusabire abayobozi bacu dusabire imiryango yacu dutakambire Allah dukurireho iki kigeragezo cya corona cyangwa se kigeragezo cy'indwara gihari kuko Allah subhanahu wa ta'ala aragira muri Qur'an ati inna Allah la yudlimu an-nasa shay'a ngo ntago Allah subhanahu wa ta'ala ashobora guhuguza abantu nakanga nagatya nakanga nuron hakanu nakamwe Allah subhanahu wa ta'ala ashobora guhuguza abantu walakin an-nas anfusahum yadlimun ahubwo abantu bonyine nibo bihuguza hago bavuga ati kwebwe ngo turabona abantu barimo baraterana lawama ngo abanga bandi bo bakoze ibi corona yazanye la bavandimwe ni twebwe twenyine twizaniye ibingibi ima ni adhabu ima ni kigeragezo nimba tari adhabu ni kimwe nimba tari kigeragezo ni bindi buri wese narebe ese isi yari itunganye kugira ngo tubyite ngo ni kigeragezo ese isi yari yanduye kugira ngo tubyite ngo ni adhabu nono nimba tusanga ko isi yari yanduye turi mu gihe cyiza cyo kugira ngo dusubire ku mana tumutakambire silahatul mu'min intwaro y'umwemera mana qiyamul layl nukubyuka nijoro agasari agatakambira Allah akereka Allah ibazo biri ku isi abantu dushishikajwe kubera gukunda dunia buri wese usaba Allah arisabira agasabira umuryango we ariko ntago yibuka gusabira isi muri rusange bavandimwe wa Islam Allah subhanahu wa ta'ala akomeza agira ati wa ma aswabakum min musiba fabima kasabati aidiku Allah ati nta kintu na kimwe gishobora kubageraho nta cyago na kimwe gishobora kubageraho uretse ko muba mwakigize mu ruhare mukoresheje amaboko yanyu wayafu anhu kathira ariko Allah subhanahu wa ta'ala akababarira benshi muri mwebwe bavandimwe iki cyorezo dufite umuswiba tubifite ku isi nonanga tubyemere tubihakane nuko twebwe twari tumaze kurengera imipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala abantu Allah bamugiraga third party mu buzima bwabo cyangwa bakamugira second choice mu buzima bwabo umuntu wamubwira Allah akamanza kareba ko Allah nani cyamaze ariko uyu munsi wakugeza ku muntu wamaze kurwara corona akareba makuru akavuga ngo abantu bishwe na corona 2,200 muri Amerika 1,000 muri Spain yahandi uyu nguyu ubwoba bafite uretse kugarukira Allah aravuga ati mu gitondo birashoboka kuba ari njyewe kubera ko ari kubona abandi yabahitanye kubera iki dutinya mauti kurusha ubu dutinya Allah kubera iki twebwe tudashobora gutakambira Allah tumenye ko iki ngiki kigeragezo wa ma aswabakum min musiba nta kigeragezo na kimwe gishobora kuba cyabageraho uretse ko muba mwagikoresheje
amaboko yayo bavandimwe wa Islam ikingiki intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ubwo yari geze i Madina yabwiye abasangiranye ndo barabyigiti ya mashara al muhajirin ngo yemwe mwatsinda ry'abamuhajirin namwe abamuhajirin na abantu bavuye Makkah bakimukira i Madina no abantu b'i Madina bo bitwa al ansar intumwa y'Imana yahamagaye ati ya mashara al muhajirin yemwe mwabantu b'abamuhajirin namwe كيف أنتم إذا وقع فيكم خمس ngo murabibona gute igihe ibintu bitanu bizabageraho wa a'udhu billahi an takuna fikum ngo ndasaba imana yuko yatwarinda ko muzaba muhari au tadrikuhunna cyangwa se kuba mwazaboneka muri kiriya gihe cyangwa se kuba mwaba mukabana n'icyo gihe intumwa y'Imana irababwira iti ma dhaharat al-fahishatu fihim fi qaumin qatun ngo igihe ubwangizi buzuzura ku isi abantu bagakora ubwangiza bamwe bakaba basinzi wallahi umuntu arabizi ko kunywa inzoga bizirijwe abandi bakaba basambanyi bakaba ziko gusambana ari icyaha abandi bakaba babeshi abandi bagatwara imitungo y'abandi ku ngufu zulma abandi zaka bakayigira tereriyo intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikomezigira iti intumwa y'Imana iravuga iti Allah subhanahu wa ta'ala azabohereza twa'un Allah azabohereza twa'un niyo iyi ndwara basengeranye ndo bavuga twauni ni ikigeragezo cy'indwara y'ibyorezo Allah azabohereza igihe ubwangizi buzuzura ku isi bavandimwe wa Islam uyu munsi umuntu yatangiye kubuza ibibi agategeka ibyiza ababaye mubi abandi kubera ko nafsi zabo zamaze kurwara uyu nguyu wababaye na jua bamwita amazina atandukanye reba ukuntu ameze none uyu munsi ingabo za Allah ziziye abamenye ibidini ya Islam barasuzuguritse kugeza ubwo noneho bavani wa Islam n'abayobozi b'abayisilamu amiril mu'minin buri umuyobozi w'umuyisi w'abayisilamu abari amiril mu'minin abari umuyobozi abahagarariye rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ni khalifa tu rasulullah abubakar umusigira w'intumwa y'imana umuntu agatinyuka akaba yamubwira ibyo ashaka ibyo byose ni fahisha Allah subhanahu wa ta'ala tuzaniye itwa'un ariyo ndwara ingi tubona intumwa y'Imana sallallahu alaihi wasallam ikomeza igira iti iyo ndwara ntago yigeze ibaho kuba babanjirije ngo ibatese cyangwa bayibone kuba babanjirije cyangwa se ngo bahure n'icyo kigeragezo k'iyo ndwara ababayeho mbere yanyu impamvu ni iyihe bavandimwe Islam nuko twebwe twamaze kurenga imipaka twamaze iyi hadithi intumwa y'Imana imaze imyaka 1445 ibivuga ko ubwangizi nibwuzura ku isi Allah subhanahu wa ta'ala azadutera iyi ndwara iyaba koko wa Islam nimba koko tutabifata muri rwego rwa adhabu uyu munsi amahanga ntago bahangayikishijwe n'iyi ndwara uyu munsi twebwe mu ngo zacu ntago tuba duhangayikishijwe n'iyi ndwara buri muntu wese winjira mu rugo rwe agahita guha umuti karabe intoki ahandi ugasanga twarashize amandobo imbere y'imiryango yacu ni kubera iki bavandimwe ba Islam ni kubera ko dutinya gupfa ni kubera ko dutinya iyi adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala iyi adhabu rero bavandimwe ba Islam kimwe mu bintu bikomeye tugomba kumenya tugomba kugaruka ku mana Allah subhanahu wa ta'ala tugomba gukora istighfar faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara dusingize Allah dusabe Allah twicuze ku mana subhanahu wa ta'ala amahirwe turi mu kwezi butagatifu kwa Ramadhan yursili samaa alaykum midrar Allah zafungura ikirere Allah zagifungura Allah tumanurire baraka nituramuka dukoze istighfar aya ni amahirwe y'igihe cyiza igihe dufitemo ibyiza bihambaye igihe Qur'an yamanutsemo igihe dufitemo ijoro rya Laylatul Qadri
tugomba gutakambiramo Allah subhanahu wa ta'ala. Allah aturinde iki cyorezo. Icyorezo cyatesheje isi umutwe. Nyamara abavandimwe wa Islam mushobora gusanga iki cyorezo ari umutihari adhabu Allah subhanahu wa ta'ala yaduhaye. Allah akomeza agira muri avuga muri surati al-Qasas agira ati wa kam ahalakna min qariyatin batirat maishataha. Ese ni bangahe murabona gute nizie kaumu zingahe ni generasyo zingahe Allah subhanahu wa ta'ala yagiye yoreka Allah akazoreka agahindura ubuzima bwabo. Allah yarangiza inyubako zabo Allah subhanahu wa ta'ala akazikuramo uretse agasiga dukeya cyane. Allah akakomeza agira ati wa kunna nahnu warithin. Ngo nyamara hamwe no kubakuraho abantu bose tumaze kuboreka kubera maasu yabo fahisha ubwangizi zina kwiba kuminzani nibindi. Allah yamara kuzikuraho izo karne zose Allah aravuga ati nahnu warithin. Mu byukuri wa kunna nahnu warithin mu byukuri ni twebwe dushinzwe kurithi ni twe dushinzwe kuzungura ako gace. Bavandimwe wa Islam bavandimwe dukurikiye none ahangaha murabibona gute iki kigeragezo kiramutse kibayeho kikamara imyaka itanu gifite pression umuvuduko nk'uwo gifite akakanya murabona hatari imigi imwe abantu badashobora kurangira Allah subhanahu wa ta'ala akarithi wenyine iyo migi. Abamenye ibidini zitandukanye barigisha uko abantu bagomba kwitwara umwihariko abayobozi bacu b'igihugu bakatwereka uburyo tugomba kwitwara ugasanga abayisilamu umuyisilamu ufite ubwenge barimo baramuha amabwiriza y'uko agomba kwitwara akavuga ati ah twebwe Allah araturinda la ntagari ibyo ngibyo. Tusaba Allah yuko yakomeza abayobozi bacu b'igihugu Allah akabaha imbaraga Allah akabaha n'ubushobozi Allah akanabarinda kubera ko akazi bakora ku munsi ku wundi ni akazi kadasanzwe. Intumwa y'Imana Muhammad jaa rajul ila nabi sallallahu alayhi wa sallam haje umugabo ku ntumwa y'Imana aramubwira ati yasize ingamiya ye hanze. Intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam aramubaza ati ingamiya yawe uyisize he. Umusangira ngendo aramubwira ati ya rasulallah ingamiya ndayisize. Allah arayirinda. Mutuma aramubwira ati subira ujye kuyizirika noneho ubone wiringire Allah subhanahu wa ta'ala. Noneho ihadithi ikitwereka natwe nitwirinde nitumara kwirinda tubone dukora iki twiringire Allah subhanahu wa ta'ala. Al-ilaj khayru min al-wiqaya kwirinda ni byiza kurusha kwivuza. A'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim wal 'asri innal insana lafi khusri illa alladhina amanu wa 'amilu salihati وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعنا بآياتنا وذكر الحكيم. وأقول قول هذا فاستغفروه إنه هو غفور رحيم وهو بر الكريم. استغفر الله. رمضان A month to maximize on the prescribed acts of worship. Reignite your faith with soothing Quran recitations, thought-provoking lectures, inspirational stories on the life of the Prophet, peace be upon him, and a daily guidance. Alhamdulillah, Alhamdulillah, الذي خلق الإنسان وكرمه وآت موسى تسعة آيات ومذكر فرعون ومرعوه وصلاة وسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بالإحسان إلى يوم الدين وبعد. ترشيم الله سبحانه وتعالى الذي خلق الكون فنظم. الله ورمني إشيره الله ورمني سي أيشيره غهوندا يجهيكو سبفان دمني تزاتا يغهوندا يا الله سبحانه وتعالى تمنيكو تزاب يشورا تزاب يجوزغوا tuzabyishura uko bizabimeze kose kuko Allah subhanahu wa ta'ala wa ma khalaqna samaa ntago yigeze aremisi wal ardi wa mabainahuma al'aybin ntago Allah yigeze aremikirere aremisi nibirimo byose Allah arimo gukina uretse ko Allah afite impamvu yabiremye.
وآتوا موسى تسعة آيات وما ذكر فرعون ومرعوا الله وهاي موسى ابتانغا زبيحامباي ubwo Firauni yari yarigize akara hakajahe Firaun subhanallah bavandimwe umuntu wese ushaka kwikomeza umuntu wese ushaka kugira kibri umuntu ushaka kubona ko ahambaye kugiheke azagende arebe Firauni mu Misiri iyo urebye Firauni ahana ryamye ukavamo ushono kutarya inyama ariko Allah subhanahu wa ta'ala yamudu sigiyanga kugira be aya abikimenyetso abe abe isomo kuri twebwe tuba dushaka kwigomeka no kumva ko twebwe duhambaye kam mina rijal ni bangahe mu bagabo bari bahari bakomeye uyu munsi bakaba badahari Firaun Hamana Namrud nabandi nabandi Qur'ani tubwira hadisi z'umwe imana zitubwira ariko uyu munsi bakaba batakiriho natwe rero uyu munsi turimo gukora nimva hano biraba bibaye amateka intumwa y'Imana Allah turasaba ko Allah yahe intumwa y'Imana amahoro n'imigisha nabiyo n'abasangirange ndobe n'abazakurikira ibyo n'umwa kuzageza yawo mal qiyama dusaba Allah ko yadushira muri abo ngabo Allahumma amin ibadullah bagaragu ba Allah usikum maratan thaniya wa usi nafsi bitakwa Allah ndabagira inama bwa kabiri nange ntisize yuko twarushaho tugatinya Allah subhanahu wa ta'ala الله سبحانه وتعالى رجعتي إن للمتقين مفازة بفتن سينزبا واندي باتينيا الله سبحانه وتعالى حدائك وأعنابا الله سبحانه وتعالى يباتي وبستاني بتجيرا أكوبو ميزي مرى الجنة كبيراكو الله سبحانه وتعالى أتيجي زي أها الدنيا أغاچيرو أباتينيا الله إجي جوسي تكويتو ونكوبا سوزوغوريت أباتينيا الله كويسي ونكوبا سوزوغوريت ujya kubona umuntu wagabonye wa muntu uri kuri Allah wamaze gutinya Allah uyu nguyu ukamubona ko ari hovyo kubera ko wowe ubona ko ibintu byose ushobora kubikora nta gitangira ugira kubera ko amategeko ya Allah wamaze kuyakuraho nyamara nibuziko umeze kuriya gerageza uhinduke uri mu kwezi Allah subhanahu wa ta'ala yahundagajemo imuweze nyinshi cyane rahma Allah yahundagajemo imigisha Allah shiramo maghfira Allah ashiramo imbabazi ze intiqa'u minan nar Allah shiramo ukuba Allah yakurinda n'umuriro wa jahannam rahma Allah shiramo kwezi kwa Ramadan imbabazi za Allah impuwe za Allah ubuzira shagashaga hantu hose maghfira Allah shiramo imbabazi ubu ngubu bavandimwe ba Islam umuntu wawe wese ni umukandida wo gusaba Allah imbabazi kubera kuno kwezi turimo wa intiqa'u minan nar umuntu wese ari tayari guhitamo uyu munsi ndashaka kujya mu ijuru cyangwa ndashaka kujya mu muriro buri wese ahangaha ari tayari guhitamo kubera iki kubera ko ni season Allah subhanahu wa ta'ala yatanze ni promotion Allah yashizeho abasangira ngendo b'intumwa y'Imana bakundaga kuvuga bati Allahumma barik lana fi sha'ban ma naduhi migisha y'ukwezi kwa sha'ban kwezi kwahise wa balighna ramadhan kandi ma nuzaduhe kugeza ku kwezi kwa ramadhan wowe ushobora kuba urageze mu kwezi kwa ramadhan utarigeze usaba Allah na kanga na gacya kugira ngo akugezemo bihuzwa na kadari yawe Allah gushira muri ramadhan ariko n'uyu munsi uracyakina muvandimwe wagerageje ugahinduka wagerageje ntugakoresha uko ushowe ntuzasiga amateka mabi kuri yisi kubera ko niwigomeka kuri Allah uzapfa nukora neza uzapfa nushaka janna uzapfa nushaka n'umuriro uzapfa kandi yisi ntagari makazi yetu ntagari ahantu hacu Imam Shafi rahimahullah nawavuze uti la yaghnakum dunya isi ntizigera ibashuka cyane ibatware fa wallahu yufnina wa yufniha kubera ko twebwe Allah azadukuraho n'isi Allah ikureho vandimwe gerageza uhinduke usabe Allah ibigeragezo biri ku isi Allah bikureho ibihugu by'ibihangange Ubushinwa Amerika byose nta handi none ubu ngubu ubuhungiro buri ni kuri Allah subhanahu wa ta'ala n'ubwenge bwabo iyo biza kuba ikintu bakora nk'uko umuntu azimye itara bagakwiye guhita bazimya corona ikavaho ariko ubu ngubu ni ugusaba Allah twese tugatakambira Allah mu ijoro tusari tuvuga tuti Allah shoboza abahanga bawe shoboza abayobozi bacu
batubone umuti kugira ngo iki cyorezo kitaza kuturangiza twese. Turasaba Allah yuko yashoboza abayobozi bacu, Allah shoboze abaganga bacu, Allah shoboze umma zose kugira ngo bakore iki kigeragezo turimo, tube ko twazakivamo ku bushobozi bwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kugira byose tuzabigereho ni wowe kuva mu bwangizi bwawe, wari umusambanyi yego, wari umaze gutanga gahunda nyuma ya Ramadhani yego, abavunja jungu nkuko babivuga abaswahili yego, ibyo byose wari ubirimo, gerageza uhinduke noneho ushaka guhinduka uba mwiza. Allah aravuga muri surati Ra'd agira ati inna Allah la yughayyiru ma biqaumin, ntago Allah ashobora guhindura abantu abakuye ahangaha abashyire hano, hatta yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka bonyine bamaje bagahinduka. Wotegereje umuntu uramubwira uti kudasari, ati wallahi mbona muri kadari yanjye gusari bitarimo, pumbafu umjinga gusa. Wowe muri kadari yawe akubwiye ko Allah subhanahu wa ta'ala yagushyizeho ngo ntuzasari. Inna hadaynahu sabila imma shakiran wa imma kafura, Allah yabahaye amayira abiri, imma shakiran nushaka ushimire Allah, ayo ni amahitamo yawe nushaka wemere, wa imma kafuran nushaka unahakane. Bavandimwe, dusabe Allah subhanahu wa ta'ala yuko yatwagurira ibikorwa byacu, yakire sawumu zacu. Tunasaba Allah subhanahu wa ta'ala wabavandimwe baba bitanze kugira ngo twese twumve inyigisho. Igihe imisikiti ifunzwe kubera impamvu twese tuzi yo gukomeza kwirinda izi ndwara, babo bagakora iyi juhudi nkingi kugira ngo abantu tubashe kuganira ku magambo ya Allah. Turasaba Allah yuko atazigera bakura ku isi baba ari abakene, cyangwa Allah subhanahu wa ta'ala ntazigere abahana kubera amakosa bakoze. Dusaba Allah ko yaborohereza kandi agashyira imigisha mu kazi kabo, kandi Allah subhanahu wa ta'ala iyi televiziyo yuko turamusaba yuko Allah yazayigira imbonera mu zindi zose, kandi izaba impamvu yuko banyirayo batungana bakanatunganirwa, yewe ikazaba n'impamvu yuko twese twahinduka kandi tukajya ku murongo. Ibadullah, wa'lamu anna Allah qad amarakum bada'a bi nafsihi ta'dhima wa thani bi mala'ikatihi musabihati al-quds wa thalitha bikum ayyuhal mu'minuna min bariyati jinnihi wal insihi wa qala ta'ala amiran wa mukhbiran inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'ala nabi ya ayyuhal ladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu tasliman allahumma salli 'ala sayidina Muhammad wa 'ala ali Muhammad kama sallaita 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim wa barik 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad innaka hamidul majid وارضى له من أصحابه أبا بكر عمر عثمان وعلي رضي الله عنه وكرم الله وجهه وعشر مباشرين بالجنة اللهم اجعلنا من الذين يدخلون في الجنة برحمتك يا أكرم الأكرمين وصلى الله على سيدنا محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان a month to maximize on the prescribed acts of worship. Reignite your faith with soothing Quran recitations, thought-provoking lectures, inspirational stories on the life of the Prophet, peace be upon him, and a daily guidance to acceptable fasting.